tubahaye ikaze nshuti mwebwe mwese duhuriye ku uyu murongo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe by'umwihariko ndashimira abamaze gukora subscribe uri umuntu w'ingenzi uri umugisha kukugira niba kandi utarayikora uyu ni umwanya mwiza wo kuyikora kuko ibiganiro byacu byose bica kuri iyi channel uzajya ubibona mu ba mbere wibuke gukora like share ndetse na comment nk'uko bisanzwe kuri iyi channel tubazanira abakozi b'Imana batandukanye bigisha ijambo ry'Imana abantu bafite ibintu bikomeye Imana iba yarabakoreye ibintu bikomeye nawe bigufasha kubona ko koko nta kuri Imana itakura umuntu ndetse nta na bugufi itamugeza rero uyu munsi ni nk'uko bisanzwe ngo haye ikaze nitwa Honete Sami ari kudufasha kuri kamera nk'uko kandi ubireba kuri kamera turi kumwe n'umubyeyi mwiza umukozi w'Imana abantu benshi baramuzi mu bihe bitandukanye avuga ijambo ry'Imana tugize umugisha Imana iduteye iteka ryo kugira ngo tubane nawe uyu mwanya mu kiganiro tuguhaye ikaze murakoze cyane urumva umeze gute ndumva nishimye mutima wanjye ndumva nshimye Imana cyane kuko ndabona ari igitangaza urabona ari igitangaza cyane rwose yari yarabikubwiye none birabaye ibyari nk'inzozi bihindutse impamo ni ukuri Imana ishimwe watangira noneho wibwira abaduteze yombi hanyuma noneho ugakomerezaho nicyo Imana yagushyize ku mutima kuri uyu munsi cyane ko turi buze kwibanda abantu bakumenyereye mu ijambo ry'Imana ariko uyu munsi ndagira ngo uze kutuganiriza uduhe ku buhamya bwawe utubwire ahantu Imana yagukuye uko Imana yagufashe kugira ngo n'undi muntu duhuriye kuri uyu murongo uriko twumva abone koko ko Imana hari ibintu bikomeye ibasha kumukorera nawe amen karibu murakoze amazina yanjye ni hatanye ubabazi Christina aho nurutse ni Nyabihu karere ka Nyabihu niho mvuka niho nkorera n'umurimo w'Imana ndi umukristo mu itorero rya ADPR Cyamabuye paruwasi ya Jenda ndi umudiyakoni kandi wasengewe bishimira Imana nkabishimira nabagize uruhare mu kugira ngo sengerwe abapasiteri n'abashumba n'abadiyakoni bagenzi banjye Imana ibahe umugisha amen, amen. Tugira umuco wo gusenga mbere yuko dutangira ibyacu byose wasenga hanyuma none tugakomeza hadusenge Imana mana mu izina rya Yesu urakoze turagushimye turakubashye turakunezere kuko uri Imana nziza kandi uri Imana yacu bwite tugufite ntabwo twifuza undi murengezi izina ryawe rihimbazwe hamwe nuko turi muri riteraniro rigari kandi ryiza uteguye ushimye wemeye umaze igihe kirekire waranzuye ko mukiza mwiza tuzaribamo tuzaganira naryo ijambo ryawe turasenze kugira ngo dushigikire tukugireho umugisha kandi umuntu wese ahemburwe nibyo agiye gutegera amatwi mu izina rya Yesu amen murakoze maze kubabwira amazina yanjye mfite umutware n'abana batatu mfite abahungu babiri n'umukobwa uri hagati yabo Imana ishimwe rero njyewe uri imbere yanyu imbere y'iri teraniro rigari Imana iduhaye kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhamya bw'imirimo n'ibitangaza Imana yankoreye mu by'ukuri shimye Imana cyane kandi namwe mbashimira reka tujye gusoma ijambo ry'Imana turasanga muri Yobu ibice 42 turasoma duhereye ku murongo wa 8 tugeze ku murongo wa 12 hanyuma dusome twumve icyo Imana ivuganye natwe cyangwa si ivuganye n'umuntu wese uduteza amatwi reka dusome mu izina rya Yesu ibice 42 n'umurongo waho wa 8 umutwe w'amagambo uri kuvuga ngo Imana ikiza Yobu imushumbusha ibyo yari yarapfushije
ibyo yari yarapfushije. Murongo wa munani aravuga ngo nuko rero mwishakire ibimasa birindwi n'amapfizi y'intama arindwi maze musange umugaragu wanjye Yobu mwitambirire ibitambo byoswa kandi umugaragu wanjye Yobu azabasabira kuko ari we nemera kugira ngo ntabagenzereza nkuko ubupfapfa bwanyu buri kuko mutavuze ibyanjye bitunganye nkuko umugaragu wanjye Yobu yagenje nuko Elizafani w'umutemani na Birudadi w'umushuhi na Zofari w'umunamati baragenda bagenza uko Uwiteka yabategetse maze Uwiteka yemerera Yobu agisabira bagenzi be Uwiteka aherako aramwunamura amukiza ibyago bye amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri nuko abavandimwe bose bamusangana na bashiki be bose n'abari baziranye nawe bose basangirira nawe mu nzu ye baramuririra kandi baramuhumuriza ku bw'ibyago Uwiteka yari yaramuteje byose umuntu wese amushumbusha igice cy'ifeza n'impeta y'izahabu 12 nuko Uwiteka ahira Yobu ubwa nyuma kuruta ubwa mbere agira intama 14,000 n'ingamiya 600 n'amapfizi 2,000 n'indogobe z'ingore 1,000. Amen. Aleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro cyane. Ndi hano mfite umutima wo gukomeza no guhumuriza abantu banteze amatwi kandi banyumva. Niwo mutima numva ndimo, niwo mutima numva nshingiye ku mirimo n'ibitangaza Imana yakoze. Ndumva mfite umutima wo kubakomeza ndetse no kubahumuriza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Mfite rero teme cyangwa se titre nahaye ubuhamya bwanjye ivuga ngo Imana irinde ubuhamya bwawe ariko nawe urinde ubuhamya bwawe. Aleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro cyane. Njyewe rero uri imbere y'iteraniro ringana gutya mfite ubuhamya bw'ukuntu navutse n'ukuntu nakuze. Mu by'ukuri mu gihugu cyacu habayemo amahano menshi, habayemo ibibazo byinshi bitandukanye, ariko mu mikurire yanjye ndi mutoya twarahunze 94 tugeze muri Congo mpunga papa hari ukuntu yari afite imitungo Imana yari yaragize neza, bafata ingano, bafata umuceri barabihuza, barangije baratumfunyikira nk'umwana uri mutoya duhunga. Ngenda mbyikoreye ngeze muri Congo ndazimira, cyangwa se ngeze muri Zaire ndazimira, cyane ko abana batoya twari tubyishimiye tutazi rwose ikitujyanye by'abana, ariko ngezeyo ndazimira. Nzimiye rero nza gutoragurwa n'abantu bangirira neza, nanjye ibyo kurya afite nkajya ndaha mu gakombe nkabahereza kugira ngo n'ubundi batangaburira, nanjye ntagize gute, ntagize icyo mbafasha. Ngize umugisha nyuma y'ibyumweru nka bibiri, hafi bibiri, nza kubonana n'ababyeyi banjye. Tumaze kubonana baransubirana, nanjye mbana nabo. Icyakora mu minsi mikeya cyane nko mu byumweru bibiri, ibyumweru bibiri rwose, papa bararwaye aba arapfuye. Maze gupfa ndibuka cyane nagize igikomere mu mutima. Tubyutse mu gitondo nge na mama tugiye kuvoma ahantu twavomaga kure itwa muri Bikereri cyangwa se muri Bikeri. Tugeze aho bamushyinguye dusanga bamutaburuye, imyenda yose bayimukuyemo. Hanyuma mama asubira inyuma gutabaza cyangwa se guhamagara umuryango kugira ngo
bamukingure bamaze kumushingura turagenda tujya kuvoma turagaruka aho ngaho rero niho mama yafashe umwanzuro afata icyemezo cyiza cyo kugira ngo atugarukane mu gihugu aratugarukana turaza tubana nawe muri iyo minsi rero numva ngomba kwishakamo imbaraga cyane ko numvaga zarahise zinzamo zo gufasha mama nkamuba hafi ni njye mfura ya mama tuvuka turi abana batanu dufite musaza wacu umwe unkurikira ubwo aho ngaho nabonaga yuko ari njyewe ufite imbaraga ufite ubushobozi bwo kuba hafi ya mama nkora ibishoboka byose mukorera imirimo yose ishoboka kandi y'ingufu y'imbaraga cyane cyane nko kwa sinkwi twari dufite ibitari nkajya mwasiriza inkwi nta buri inkwi nkajya muterera umuti imyaka ibirayi nibyo twakundaga guhinga cyane aho ngaho mukorera imirimo myinshi ishoboka kandi numva mfite ubushobozi niga guhinga ndi mutoya kugira ngo mufashe cyane ko mama yari umukecuru mwiza wirinze w'inyangamugayo ugira urukundo ukunda abantu kandi yari umubyeyi udukunda cyane nta kibazo aho ngaho rero niho mama naje kumwinginga no kumuhendahenda uko iminsi igenda yicuma n'umundi hamwe n'intambara n'ibibazo byari mu gihugu 97 nza kumwinginga no kumusaba ndamuhendahenda bitewe n'ibibazo nabonaga mfite bya hato na hato byo gushakishwa mu byukuri uburyo nashakishwagamo narinda gakobwa gatoya ariko kari kubyiruka neza nagiraga ikinyabupfura nakundaga abantu nakuriye kuri mama mbona mu rugo asabana n'abantu twese mu rugo tugira ikintu kitwa urukundo Imana ishimwe aho ngaho rero abagushakishaga nibantu ki abantu bashakishaga rero ku mpande zombi z'abantu bari bahanganye ntago namenye abantu bande bari kunshakisha ariko cyane cyane mu ijoro nakundaga kumva abantu baje bari gushakisha bati kagakobwa kari hehe cyakora ntago nashakirwaga ubwo na basore bagushakishaga birumvikana na basore babaga bari kunshakisha ariko mu byukuri naje kumenya ko batanshakira ikintu cyiza cy'amahoro kandi ari mu ijoro ntibanshakaga kumanwa kandi ari igihe kibi cy'intambara ubwo rero inshuro nyinshi babaga bafite intego yo kungirira nabi ubwo rero muri iyo minsi haza kugaragara umusore ushaka ko tubana cyangwa se ko twubakana urugo kandi narinda umwana mutoya nari mfite imyaka 16 nza kubisaba mama rero ariko we yaje muri babandi batarabana injoro yaje kumanwa hari umuntu yatumye ko ashaka umukobwa uvuka ahantu hari ibintu bigaragara ko azi gukora ubwo rero uwo mu mama nawe araza aravuga ati ni wowe nashimye hanyuma ndavuga ni nzabanza ngishe inama mama kuko naramukundaga cyane kandi nawe akankunda mugishije inama rero arambwira ati uracyari mutoya numva nibyo ariko ndamubwira ni nshingiye ko n'ubundi ntorohewe bushobora gucya mu gitondo nahuye n'ibibazo nahuye n'impanuka nahuye n'ingorane nyemerera agisha inama bagenzi be baramubwira bati dushingiye ko uyu mwana w'umukobwa afite ikibazo cyo guhora ari gushakishwa buri joro hafi ya buri joro kandi bikaba bishobora kuba byamuviramo kwangirika cyangwa se kwandagara bati mureke ashake ndashaka rero nshakwa n'umuhungu wo hafi iwacu hanyuma urumva nari mutoya ntago mu rukiko ntago byari gukunda birangira n'ubundi nishingiye cyane ko ntari nkijijwe ntago nari nzi Yesu nari ndi umuntu uraho ngaho tagize icyo atwaye w'ingeso nziza narakuriye kuri mama turi abakatolika baraho tutagize icyo dutwaye ubwo rero aho niho nashatse maze gushaka tujya mu mujyi Gisenyi bitewe n'impamvu za ba bantu n'ubundi bakomezaga kunshakisha kuko bari bakomeje kugushaka kandi warashatse cyane rwose cyane bamwe batumye kuri mama baramubwira bati kagakobwa aho kashakiye twahamenye turajya kugakurayo urumva mu by'ukuri niba ari urukundo ntago mbizi ntago kandi banshakishaga atari umwe ahubwo usanga bakabitsinda ubwo rero biba ngombwa ko twimukira mu mujyi Gisenyi uwo mugabo yari afite akazi yatwaraga imodoka iyo ngiyo
turatura ndatwita ndabyara aho maze gutwita no kubyara rero mfite umwana mutoya utangiye gukambakamba ndibuka niho nagise umugisha w'Imana numva agakiza cy'Imana kari kunyegera hamwe n'umudamu inshuti yanjye twari duturanye hafi hariya ku majengu yari umupantekote tugakunda kuganira no kugirana ibihe byiza aza kunyinginga ngo nzajye kumubera umushitsi muri ADPR ngiye kumubera umushitsi rero muri ADPR ngeze mu rusengero hariya kuri paruwasi ya Gisenyi ntitaye ko ngewe nabagasutse mfite imisatsi iguye mu mugongo ukuntu nakundaga no kwambara ipantaro kandi umugabo niwe wabaga yayinguriye aho niho ninjiye mu rusengero ngeze mu rusengero ndafashwa ngira ibihe byiza ijambo ry'Imana numva rifashe ku mutima ariko cyane cyane mfashwa n'ikintu cyitwa ibyuma mfashwa n'umudamu wuzuye umwuka wera mu rusengero mbonye ukuntu yuzuye umwuka wera afashijwe agize ibihe byiza numva mu mutima nta kindi cyifuzo ngize bahagurutse abantu ngo nibahaguruke babasengere ku bagize ibyifuzo ngewe icyifuzo nahagurukanye nifuje umwuka wera amen nifuje umwuka wera mbwira Imana ngo mana nitaye ko ngewe ndi umupagani nitaye ko ngewe ntakijijwe nitaye ko ngewe naje mu rusengero rw'Imana meze ku nguko meze ndashaka ngo uzampa umwuka wera haleluya ndashaka ngo uzampa umwuka wera Imana iranyumva kandi iranyumvira yo kabyara ubwo rero aho ngaho iryo joro munyumve neza iryo joro nibwo twari mu nzu isa naho amashanyarazi yari yabuze nshanye buje nari mfite uruhinjiro urabyumva uko nshanye buje birangira buje ifasha ibintu byose byo kumeza yarahiye nyine irashira irarangira ifata ibintu byari biri kumeza irabifata irabitwika murumva yarabitwitse byose ndi mu bitotsi ndasinziriye ndi konsa uruhinja bura nta gisinzira mbere nk'umubyeyi uri konsa ni usinzira mbere y'uko umwana asinzira asinzira mbere y'uruhinja cyane rwose nahise nsinzira nuko nyine maze gusinzira ibintu byose birasha birashira bikajya biturika amaradi yarasha n'amabafre byose birasha birashira nkanguka nabyumviraga kure ariko nkanguka bisa naho ari umuntu ukuye akantu gari gatwikiriye amaso ndambuye amaso ndebye nitegereje mbona mu nzu hari gushya mbona nanjye ndi gushya ariko inyuma gatoya umugabo yari yambwiye ati za mpapuro z'imirima mu gihe gitoya twari tumaranye amen mu gihe gitoya twari tumaranye yaramaze kunshira cyangwa se kwari tumaze guca cyangwa se twari tumaze kugura imirima 16 izo mpapuro rero yari yambwiye ati izo mpapuro uzishyire hafi uzegeranye mu gitondo ku wa mbere uzabyuka ujya kuzifotoza kugira ngo impapuro zimwe tuzibane izindi zijye mu giturage kugira ngo hamwe n'ibibazo biriho mu gihugu bimwe bigize ikibazo impapuro zimwe zizimiye cyangwa se ziburanganye izindi zizadufashe aho rero muri iryo joro ibintu byose biri gushya byo mu nzu n'izo mpapuro zigira gute nazo zirashe zihiye uko nakangutse ndatabaza muri uko gutabaza umukozi yari aryamye hirya ibintu byo guhaha ntago nari mbizi umugabo yahahishaga imodoka uko yari umushoferi ibintu byose nkabona biraho ngaho biraje icyakora ndibuka ikintu kimwe cyo yigeze bamurasaho arokotse angurira iyi bibiliya ubona iyi ngiyi mfite iyi bibiliya mubona mfite arayingurira amafaranga 1400 arayizana arambwira ngo nta kindi kintu nshinze mu rugo rwe nta ntumye gucuruza nta ntumye gukora ibindi bintu runaka byinjiriza urugo aravuga ati ahubwo uzajya ujya mu mirima kureba abakozi n'imiki n'ibindi bintu ukora ariko
uzajye usenga nta kandi kazi nguhaye uzajye usenga nanjye nsengere nta kindi ngushinze muri runo rugo uzajye usenga aho ngaho rero uko navumbutse uko nakangutse ni gutabaza abaturanye ngo bantabare umwana arasinziriye nkanguka nkanguka inzitiramibu yahiye kandi matera ifashwe yafashwe nkangukira hejuru njya gutabaza abantu bakomangurugi bati turanyura he ko hakinze nsimbuka gutyo nca mu muriro nyura mu muriro ndagenda wa mwana sigaryamye ndakingura maze gukingura no kubyutsa umukozi mbona kwinjiza abantu buri iyo muntu agira ibanga ry'icyumba cye kubera yuko ntashanura iguyemo kubera ko nta kibazo kirimo ariko kubera ikibazo naringize kidasanzwe byatumye abantu bihura mu cyumba cyanjye numva nta kibazo kuko bari baje kuntabara aho rero aho ngaho niho bambwiye bati turabize umugabo wawe aritonda ni imfura ni inyangamugayo mura nta kibazo ukomere numva ndakomeye ariko nibutse yuko zampapuro zose zahiye numva nteje ikibazo kidafite ubusobanuro mu rugo cyangwa se mu muryango nubwo yagomba kubyumva akabireba ariko numvise mbaye umugore umufafa mbaye umugore bese w'umuswa ariko nyine nange urumva ntago ari njyewe numva nzamusobanurira cyane ko yari yaraye mu kazi yakundaga kugenda akarara mu kazi nyine bitewe n'impamvu z'akazi aho ngaho niho nabyutse mu gitondo njya kumubikira ibyabaye njya kumubwira ukuntu byagenze na sebuja ahari arabyumva aravuga ati nzabafasha nimugende mukomere kandi muhumure nzabafasha ndataha rero nsubira mu rugo ntago basanze umwana we yahiye oya twasanze umwana nta kintu yabaye ntacyo nabaye nagize umugishangira amahirwe y'imana ntago nigeze nca n'ahantu ngo matera yarahiye mwari muryamyeho yarahiye supanete irasha mwebwe musigara muri bazima dusigara turi bazima nta muntu n'umwe wahiye imana ishimwe cyo gitangaza mbona imana iragikoze cyakora nkanguka ntarindi ijambo nibuka navuze naravuze ni satani uri igicucu cyane ko wabonye ukuntu nafashirijwe mu rusengero rw'abapandekote ukumva ugomba kuntwikira mu nzu uyu munsi ariko imana yo mu ijuru yantabaye yankijije nanjye ndayishimye kandi nzakomeza nanjye nyikunde ndetse nanyikorere aho ngaho rero nihuse uwo mwana wanjye yarakuze ari kujya kugira imyaka ibiri ese ari kujya kugira imyaka ibiri ari kujya kugira imyaka ibiri ise abakoze impanuka abarapfuye mbambaye umupfakazi rero utagejeje imyaka 20 utagejeje imyaka 19 napfakaye ndi mutoya ubwo wari ugeze imyaka ingahe nari ngejeje muri 17 18 itarashika mbambaye umupfakazi w'umwana ndabireba buri kindi mbikoraho icyakora muri icyo gihe muri iyo minsi njya kubana na mama n'abavandimwe banjye cyane ko nari mbaye umupfakazi w'umwana numva nta bundi bushobozi nta zindi mbaraga cyakora icyo nshimira Yesu aleluya icyo nshimira Yesu nuko napfakaye nujuje ukwezi nkijijwe numva rwose igihe abantu bari bafite ibihuha byinshi bivuga ngo mu 2000 ngo imperuka izaba njye numvaga ntacyo nzaba numvaga ntaho nzajya numvaga njye ndi umuntu uzasigara kugira ngo nkorere Imana numvaga mbese njye iyo numvaga ntarimo mu 2000 abantu benshi bariyutwaba ngo Imana igiye kuza cyane rwose ariko njye sinarindimo numva ngo wowe ntago uri mu bariyutwaba wari oya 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 rwose njyewe numvaga niteguye gukorera Imana cyane ko nari numvise mfite ishimwe rikomeye mu mutima ryo kuba ngize ingorane ngize ibyago ariko Yesu nk'umwami n'umukiza nk'umufasha mubonye mu mutima wanjye numva biranejeje Imana ishimwe amen aho rero nabanye na mama na barumuna banjye na musaza wanjye turabana ndongera nsubira muri ya mirimo nanone nakoreye mama kandi y'imbaraga ndayikora nagize umugisha wo gukizwa mu gihe gitoya ntangira ivuga butumwa
ntangira ivugabutumwa uko njya mu murimo w'Imana uko ngenda uko bwije n'uko bukeye kandi nageragezaga kwera imbuto ndetse nkabwira n'abagenzi banjye nti mujye munsura muze mumfashe n'imirimo kugira ngo mumfashe kwera imbuto burya ni byiza ko abantu bafasha mugenzi wabo kwera imbuto aho rero niho nagiriye ingorane nahagiriye ingorane zitari nkeya kuko hari igihe najyaga kuvuga ubutumwa nataha ngasanga mu rugo barakaye bisharirije ntazi impamvu ntazi aho bivuye ntazi aho bikomotse umuntu w'umugore wagiye ugatakazi n'ubafashe ngasiga umwana nfite umwana urumva cyari ikibazo gikomeye kandi cyane ariko suko ntakoraga suko nabaga nabarangaranye ahubwo mu mbaraga zanjye numvaga ngomba kwicamwe ibice bibiri ngakorera Imana kandi ngakorera n'umuryango aho rero niho najyaga mu ivugabutumwa saba ngombwa nkarara hanze byakwangiye ko winjira cyane rwose cyane rwose banze ko ninjira mu nzu mama karakara kandi mukunda nawe nzi ko ankunda ariko ngasanga bafite ikibazo cyane kiremereye harara hanze naraye hanze ishuro ntazi umubare kandi nkabyakira nkabakunda nkabagirira imbabazi nkumva mfite imbabazi muri njye ni ukuvuga ngo bakurazaga hanze wowe kumva wuzuye imbabazi cyane rwose numvaga mfite imbabazi mu mutima wanjye numvaga uko byagenda kose iri mu ijuru hari ikintu izakora uwakurazaga hanze buriya ninde ni mama wawe cyangwa yabaga afatanije n'abavandimwe bawe byabaga ari urufatanye ariko nkumva ndabakunze n'ubundi nkumva mbafitiye imbabazi uko byagenda kose aho ngaho cyakora naje kumenya yuko n'ubundi atari ukunyanga gusa atari ubundi bugome ahubwo hari basaga nk'aho bari kugenda bandambirwa uko nagendaga mara iminsi mu rugo mu bigaragara naje kubikurikirana neza nitonze nsanga barasaga nk'aho bandambirwa bashingiye ko babonaga imyaka iri kugenda iri gushira iri kugenda iri kwiyongera bakabona mu by'ukuri muri njye nsa naho nazinutswe nsa naho ndi umuntu uzabaho ngaho akaramata cyane ko nahatinze cyane aho ngaho rero niho mama na barumuna banjye bajyaga bakunda kumbwira amagambo atari meza birumvikana ntabwo umuntu yakuraza hanze ngo akwibe ibyo kurya atakukomerekeje atakubwiye ibintu bisharira ndibuka musaza wanjye niwe wigeze kunsetsa cyangwa se kunkubita inkoni arambwira ati rero Christina ndagukunda nibyo ariko hari umunsi umwe uzajya gusenga iyo mana yawe iyo ngiyo idafite na gahunda yo kugukiza iyo ndwara y'uruhu nari ndwaye indwara y'uruhu abantu benshi twabanye twakoranye umurimo w'imana hariya muri busoro iwacu aho mvuka bari bazi ko ndwaye uruhu cyane nakundaga kwambara ibintu binigirije mu ijosi runiga kubera iyo ndwara y'uruhu yitwa ise byaranijyaga ku buryo nafataga umwanya wo kubinginga no kuzabagurira ngo baze kunshima baze kumfasha haleluya baze bamfashe baze banshimagure mu mugongo bagashima bakageraho bakananirwa bakarambirwa bakavuga bati iyi ndwara yawe iyo mana usenga niba ari imana ikumva inakumvira izagukize cyangwa izakwica musaza wanjye rero aho ngaho niho yansekeje arambwira ati iyo ndwara yawe Christina imana niyigukiza nanjye nzayisenga nanjye nzayikorera arangije arayibatiza aravuga ati iyo sida yawe kandi urumva ntabwo ari sida ahubwo ni ise indwara y'uruhu arayibatiza uko ayibatije rero nanjye ndabyumva ndanabyakira kuko nta kundi nari kubigenza njya gusenga imana ivugana nanjye amen imana ingirira neza mu mutima numva ivuganye nanjye mu ijambo ry'imana niho tuvuganira burya n'imana imana ivugana nanjye rwose numva ivuganye nanjye kwizankiza kwizama umubiri mwiza urabona ubu ngubu nambaye noneho ibintu bigaragaje ubu nuko n'amaboko ariko mu by'ukuri nta kibazo kindi mfite kuko imana yarambwiye ngo izankiza hari umuti yampaye cyakora nasanze ari uwanjye njyenyine
Imana ishimwe nasanze ari wanjye ngenyine kuko imiti yose ishoboka amavuta y'indege ayimbu ibintu byose by'ibyatsi bajyaga bambwira nagiye mbishiraho nkoresha abantu ni muntu abare muntu abare bambona bakavuga bati tuzakuzanira umuti tuza ariko Imana yo mwijuru imbwira umuti wanjye ngenyine niko navuga yamaye umuti wo wa amazi kwihagira amazi akonje ubukwirirwa ushuririza amazi rwose n'ukuvunikira ubusa uko n'ubundi nagera muri dushe ngahindura nkoga yayandi nubwo yayamaye nk'itegeko ariko n'ubusanzwe numvise ariyo nkunze numva ariyo mbohoye cyane ko Imana yari ifitemo profi ivuga ngo izagira ntuma ahantu bitunguranye bitansaba kugira gute kubanza nashyushya amazi Alleluya. Amen. Imana yacu izi ubwenge kandi bwiza Imana yacu izi imibare. Kuva kiriya gihe kugeza uyu munsi ubu ntabwo ushobora koga amazi ashyushye. Oya. Nakumva n'ubu nanakumbu yakonje. Ahari nanayishyiraho kugira ngo nsoze kandi uko numva binyuze umutima wanjye. Amen. Aho ngaho rero niho mu by'ukuri Imana yaje gukora ikintu kidasanzwe kandi kuri njyewe numvise ari ikintu kidasanzwe ndavuga ko kuri njyewe numvise ari ikintu kidasanzwe kuko ni ukuvuga ngo Imana yaguhaye koga amazi akonje urayoga uburakize irakira umusaza wawe se yahise akizwa nawe ntago yakijijwe yari yaravuze ko nukira nawe azakizwa ariko ntago yakijijwe kandi mu gicuku kimwe buri guca mu gitondo numvise ijwi rimpamagara rirampamagara mu izina ngo Kristina nditaba ngo Karame ngo Kristina nditaba ngo Karame ijwi rirambwira ngo haguruka nkwereke ndabyuka Imana irambwira ngo ngaho irebe urebe uruhu rwawe ndagukijije nanjye ndabahamagara ndababyutsa ni muze murebe baraza barareba baravuga bati Imana yawe tuyihaye icyubahiro kuko noneho igukijije indwara y'uruhu barabireba bashima Imana ntago musaza wanjye arakizwa ariko nubone numva mfite icyizere ko Imana yo mwijuru izamuhagakiza nta kintu atwaye Imana izakora imirimo n'ibitangaza cyane ko Imana yambwiye ko gusenga kwanjye nubwo ari njye nkijijwe mu ngenyine mu rugo izabampera umugisha izabahera umugisha kuri njyewe imigisha bazayigira kuko bana nayo. Amen. Uyu munsi rero Christina ameza ati aracyari iwabo bimeze bite? Yego, murakoze cyane. Ntabwo nkiri iwacu ahubwo Imana yaje guhindura amateka, yaje gukora imirimo n'ibitangaza. Haha ni nkubwiye ngo Imana yankoreye ikintu numva ntabwo gisanzwe mu mutima wanjye, naje kugira umugisha nkundana n'umuntu dutegura iby'ubukwe ariko bigeze aho biza gupfa kubera amakuru y'ijambo ry'Imana nari mfite hari uburyo nabihagazemo hari uburyo nabyitwayemo numvise amakuru y'Imana numvise iby'Imana ivuganye nanjye numvira umwuka numvira Imana ubukwe rero biba ngombwa ko kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko tukamenya ngo none uyu munsi Christina ni muntu ki ahagaze gute ari hehe uyu munsi Christina uyu mubona imbere y'iriteraniro ngiye Imana yaje kugira gukingirira neza impa umuhungu umusore turakundana nyuma yawo ndi byanze yego yaguhaye undi nyuma yawo ndi byanze cyangwa se byapfuye ubukwe bwapfuye Imana yagize gutya impuza n'umuhungu umusore imukuye i Kigali reka bivuge gutyo kuko yari yaraje i Kigali aturutse iwabo muri Nyabihu afite gahunda mu mutima we uvuga ngo ntago azasubira mu cyaro ariko hamwe no gusenga no kubana n'Imana iramuhagurutsa imushyira mu mutima iramugarura inshuro nyinshi rero isengesho ryawe niryo ryamukuriye rimukura i Kigali rimugarura i Nyabihu mu by'ukuri ntabwo wenda ndavuga ngo ni isengesho ryanjye ariko ni naryo ariko ni Imana ubwayo yabiteguye cyane ko nakundaga kubyumva
nakundaga kumva ayo makuru. None Christina uyu munsi ameze ate? Christina wigeze ushakaho akagira ubwo buzima bwo gupfa bwo kwitwa umupfakazi ataragera no ku myaka y'ubukure, nyuma akagerageza gukunda bikanga ndetse akabaho no mu buzima bubi bwo kwangwa n'abafandimwe ndetse n'umubyeyi. Uyu munsi mu buzima arimo yashatse bimeze bite? Uyu munsi nta kibazo, mfite ishimwe ry'Imana ku mutima kuko yaneguriye ubukwe nkuko yarabinsezeraniye, burakoreka ubukwe bwiza burimo imirimo n'ibitangaza by'Imana. Ubu ngubu uwo musore Imana yampaye niwe turi kumwe, ni umupapa mwiza cyane ushima Imana kandi nanjye aranshima akanankunda cyane. Amen. Kandi nanjye ndamukunda. Dufitanye abana batatu. Imana yagize neza cyane. Uyu munsi ntacyo nshinja Imana, ntacyo tuyishinja twese cyangwa se twembi, kuko Imana yatwubakiye urugo rwiza. Urakoze cyane. Dusoje ikiganiro cyacu. Ni ubuhe butumwa waha uyu munsi ababyeyi bibana, abantu b'abapfakazi mu yandi magambo? Ni ubuhe butumwa waha abantu bari mu miryango ariko itameranye neza, abavandimwe babanye nabi n'ababyeyi gutyo? Uyu munsi ni ubuhe butumwa wabaha? Uyu munsi ubutumwa nahereza abantu b'abapfakazi bafite icyo gikomere, akaba ari umupfakazi mutoya nk'uko nanjye byangendekeye, cyangwa se akaba ari umupfakazi ufite imyaka yigiye haruguru, ubutumwa namuha namubwira ngo nakomere kandi yihangane. Buri muntu wese ku rugero rwe ukwangana ibasha kumutekerezaho, ibasha kumugirira neza, kuko iyi Mana nababwiye ni nzanye umutima wo kubakomeza ndetse no kubahumuriza. Mu by'ukuri nkanjye numva yaranshubije ibihwanye n'uko ngana, cyane ko nashakiye mu rugo rw'umukecuru nkunda, nanjye nkunda cyane, nawe nasanze yaragize icyo kibazo cyo gupfakara, arera abana, arabakuza, bamwe baramucika barataha, ari umupfakazi arakomeza arihangana hamwe n'Imana. Ni umunyamasengesho, Imana imumpere umugisha cyane. Uyu munsi Christina ni umuntu Imana yahojeje, wabayeho mu mibabaro yo gukubitwa no kubwirwa nabi no kurazwa hanze, ariko uyu munsi Imana yaguhaye ahantu wicara ugatuza, yaguhaye umubyeyi ndetse n'umugabo bagukunda cyane. Ariko wenda ni cyanyuma dusorezaho, ni izihe mbaraga zagusunitse igihe wari ubwo muri muri ubwo buzima bw'ubupfakazi, igihe wari muri ubwo buzima bwo kuba warasubiye iwanyu, abantu muvukana bakwanga ndetse n'umubyeyi wawe, ni izihe mbaraga zagushoboje uyu munsi ukaba uri uburiwe turi kukubona? Murakoze cyane. Imana ishimwe. Mu by'ukuri ngize ngo mvuge kuri aba apfakazi, aba babyeyi ndabakunda, ndanabubaha cyane, ndanabasengera. Mama na mabukwe, mama Imana yamusubije kumuha umukwe, ndabishimira Imana. Kandi si nawe gusa afite wa mugisha Imana yambwiye, barumuna banjye bose barubatse, barashatse, bamwe bakoze ubukwe barashyingirwa ku manwa, undi niwe wishingiye, ariko nawe naje kumugiriraho umugisha, ni umukristo wo mu itorero rya ADPR Clementine, ndamukunda cyane. Iyo ndi mwivuga butumwa ajya mfasha cyane, ngeze nkiwabo akavuga ati vuga na bwa buhamya bw'ibintu twagiye tugukorera. Amen. Aho rero mabukwe Imana yamushubije uko angana, ashima Imana kuko amasezerano y'Imana y'umuhungu we kuko ari wagira gusa ni ikinege, kuko abandi baratashye agira mushiki we nkunda cyane witwa Uwimana Christine. Amen. Nibazina wanjye ndamukunda. Aho rero Imana yasubije mama ibihwanye n'uko angana, Imana impa umukwe, nanjye isubiza uko ngana, Imana impa umutware, impa ubukwe, Imana isubiza amabukwe, nawe imuhereza umukazana mwiza kunzi. Urakoze cyane, turagushimiye. Naha ngaha dusoreje ikiganiro cyacu, haba hari ikindi wifuzaga kuvuga cy'ingenzi tugasoza? Kintu nagira ngo mvuge ku bantu bamuriye mu miryango batabanye neza ifite ibibazo, nuko bakomera bakajya bihangana bagakunda kubabarira.
niba uri mu kigeragezo niba uri mu kibazo imana yakigushizemo ntabwo ugomba gufata cya kigeragezo cyawe ngo ugisige n'abandi ntabwo twese tukwanga ntabwo bose batwanga murakoze cyane imana ibaho umugisha kandi wakoze kuduha uyu mwanya wawe kugira ngo tuganire namwe mwakoze twizeye ko n'undi munsi tuzaguhamagara uzemera ukaza ukabana natwe nk'uko rero twatangiye dusenga n'ubundi turasoza dusenga murakoze cyane imana ibaho umugisha ndagushimiye nawe urakoze umukozi w'imana nawe ndamushimiye imana imahereze umugisha reka dusenge imana kandi dusoze imana ishimwe kuko yadushyigikiye ikabana natwe imana amahoro ibampere umugisha mwese amen uko mwaduteze amatwi imana ibaha umugisha imana mu izina rya yesu urakoze dushimye kugira neza kwawe dushimye imbabazi nyinshi dushimye urukundo rwawe rwiza turagushimye kubw'imirimo myinshi n'ibitangaza uhora udukorera uko bwije n'uko bukeye turagushimye ko ubanye natwe muri iki kiganiro cy'umurimo wawe cy'ivugabutumwa ryagutse izina ryawe rishimwe aho uyu murimo wawe uzakorekera hose mu mitima y'abantu n'ubundi ijambo ryawe ntirikagenda ubusa ugize neza urakarama urakoze kandi uwo wemeye cyangwa se uwo wemera biba ngombwa ukanamwemeza izina ryawe rishimwe izina ryawe rihabwa icyubahiro niko wagenjereje Yobu niko wabikoze uramwemera mu gihe cyo gutamba biriya bitambo kandi mutanga bugingo bwiza ubwo ariyo wemeraga ndetse atambya biriya bitambo bya bagenzi be by'inshuti ze abariwe wemera izina ryawe rishimwe urakoze cyane komeza ubane natwe kandi ubwo dusoje komeze kubana natwe abakozi bakomeze kubashyigikira batwumvise bose bakomeze kugubwa neza amahoro imana itanga aruta ya bisi batanga akomeze kugenda mu mitima yabo mu izina rya yesu kristo urakoze amen murakoze nshimiye mwese twari tubanye kuri uyu murongo amahoro y'imana akomeze kubana namwe mwibutse ko niba utarakora subscribe iki ni igihe cyiza cyo kuyikora koresha yakore comment njyewe ndi onete nshimiye sami wadufashije kuri kamera ibiganiro nk'ibi muzakomeza kubigezwaho mugire ibihe byiza